murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Tugiye gutangira twumva ijambo rya nyakubahwa Minisitiri w'Intebe ritugaragariza ibyo twagezeho mu myaka yashize. Umwanya ni uwanyu. Perezida wa Repubulika, abayobozi bakuru b'inzego zitandukanye muteraniye hano batumirwa mwitabiriye inama y'umushyikirano ya 18, mbanje kubaramutsa. Mbere yo kubagezaho ikiganiro nabateguriye, ndagira ngo mbasabe dushimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika wongeye kudutumira muri inama y'umushyikirano. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turabashimira kandi uburyo mwadufasha kurwanya icyorezo cya COVID-19, muturangaje imbere, twashoboye kukirwanya turagihashya, kandi umusaruro byatanze uragaragara, duhereye mu kubona inkingo ku buryo bwari bugoye ariko tukabigeraho, ndetse no kuzikoresha imbere mu gihugu. Inama y'umushyikirano iheruka yabaye ku itariki 19 kugeza kwa 20 Ukuboza umwaka wa 2019. Yarafatiwemo imyanzuro myinshi itatumye twongera guhura, twongeyeho n'ibindi byinshi mu myaka yakurikiyeho. Ndagerageza kuvuga muri make cyane ibyagezweho muri icyo gihe duhereye igihe duherukira umushyikirano. By'umwihariko ndagira ngo kandi mbasabe twongereye dushime na Perezida wa Repubulika watumye u Rwanda rukomeza kugenda rutera imbere nubwo hari icyorezo cya COVID-19, ariko ibikorwa byakozwe byose byariranze, ndetse mu karere bigaragaza ko hari byinshi byakozwe tutashobora gukora iyo tuba tutarangaje imbere n'umukuru w'igihugu. Perezida wa Repubulika, ingamba zo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 mu rwego rw'ubuzima n'ubukungu zatumye ubukungu bwacu buzahuka uhereye mu mwaka wa 2021 ndetse no gukomeza mu mwaka wa 2022 tumaze kurangiza. Mu mwaka wa 2021 ubukungu bwacu bwazamutse ku gipimo kirenga gato 10%, nyuma yuko bwari bwasubiye inyuma ku gipimo cya 3.4% mu mwaka wa 2020 kubera icyorezo cya COVID. Nubwo imibare y'umwaka wose ushize 2022 itari yaboneka, ariko dufite icyizere ko ubukungu buzakomeza kuzamuka ku kigero gishimishije, ndetse igenamigambi twako gishobora kuzazamuka ku kigero kirenga 6.8%. Ibi tubishingira ku kuba ibihembwe bitatu bibanza by'umwaka 2022 ubukungu bwazamutse ku gipimo cy'8.5%. Mu gihembwe cya mbere bwari bwazamutse ku gipimo cya 7.9%, igihembwe cya kabiri buzamuka ku gipimo cya 7.5%, no igihembwe cya gatatu buzamuka ku gipimo cy'10%. Imibare y'igihembwe cya kane ari nayo ituma tumenya average y'umwaka wose nayo izaboneka vuba, ariko ntabwo izajya munsi y'iyo ngiyo, ku buryo twizeye ko projection uko zakozwe tutazajya munsi ya 6%. Biteganyijwe ko muri rusange rero nk'uko nabivuze uyu umwaka uzagera nibura 6.2%. Kugera ku izamuka ry'umusaruro mbumbe twabonye kuva mu mwaka wa 2021 byatewe n'ingamba zinyuranye guverinoma yakomeje kugenda ifata zigamije kuzahura ubukungu. Muri uru rwego mu mwaka wa 2021 guverinoma yashyizeho ikigega kikaba cyashyizweho amafaranga agera kuri $350 z'amadolari, ni ukuvuga hafi $350 z'amanyarwanda, kandi gishyirwa mu bikorwa mu byiciro bibiri. Mu cyiciro cya mbere hatanzwe asaga miliyari 101 y'amanyarwanda, ndetse ayo mafaranga akaba ari abikorera mu nzego zitandukanye z'ubukungu bw'igihugu cyacu, hagamijwe kuzahura ubucuruzi bwari bwarazahawe n'icyorezo. Inzego z'ayo mafaranga zirimo amahoteli, ubucuruzi, uburezi, ubwikorezi, inganda, ubuhinzi n'ibindi.
Mu cyiciro cya kabiri hamaze gutangwa asaga miliyari 48 z'amafaranga y'u Rwanda kandi iyi gahunda irakomeje. Amafaranga ameje gufasha abikorera gukomeza kuva ku ngaruka za Covid ndetse no kwagura ishoramari ryabo. Guverinoma kandi yashyizeho gahunda nzahurabukungu yo guteza imbere inganda mu gihugu. Iyi gahunda twise Manufacturing Ability to Recover ni gahunda yo kugira ngo duteze imbere inganda mu gihugu, dushobore gusimbuza ibyo twatumizaga hanze byinshi tugerageza kwikorera imbere mu gihugu. Iyi gahunda yari igomba kurangira n'umwaka wa 2022, ubu tukaba twaremeje ko yongererwa igihe mu gihe cy'ukwezi gushize, ikaba igiye kongererwa indi myaka 2. Iyi gahunda igamije koreza abashoramari hagabanywa ikiguzi cyo gutangiza inganda n'imishinga minini y'ubwubatsi, kandi igamije no gufasha inganda zisanzweho kwagura ibikorwa byazo ku rwego rwo kwihaza, tugabanya ibyo tubiza mu mahanga nk'uko nemaze kubivuga. Iyi gahunda yibanda ku kongera ishoramari mu rwego rw'inganda n'ubwubatsi, kandi imaze gukoresha ishoramari muri iyo mishinga ku mishinga igera ku 106. Ikaba ifite agaciro y'amafaranga arenga miliyari 1,800,000 z'amadolari y'Amerika. Bikaba biteganyijwe ko izatanga akazi ku bantu barenga 36. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu rwego rw'ubuhinzi, guverinoma yafashe ingamba zitandukanye zo kongera umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi. Hagamijwe kongera ubuso bw'ubutaka buhingwa, hamaze guhuzwa ubutaka busaga hegitari 760. Ibihingwa biri kuri gahunda yo kongera umusaruro w'ibihingwa byatoranyijwe twita CIP crops. Hagamijwe kandi gukomeza kubungabunga ubutaka buhingwaho no kongera umusaruro, hashyizweho gahunda yihariye yo kurwanya isuri. Iyo gahunda ikaba iri kugenda neza cyane mu gihugu, ikaba inadufasha kongera umusaruro ariko tunarinda ibidukikije. Guverinoma ikomeje gushyira kandi imbaraga muri iyi gahunda yo kurwanya isuri, dusaba buri wese ko abigiramo uruhare, ufite ubutaka wese akarwanya isuri ku butaka bwe. Mu rwego rwo guhangana n'ingaruka z'imihindukire y'ikirere, hakomeje kandi kongerwa ubuso bwuhira. Gahunda yo kuhira nayo irakomeje mu gihugu cyacu, kandi ikaba tubona igenda itanga umusaruro cyane cyane igihe hashobora gutera amapfa. Muri uyu mwaka w'ingengo y'imari, ubuso buteganyijwe bwuhira kwiyongeza zirenga 2,000. Mu rwego rwo korohereza abahinzi kubona ifumbire ku giciro cyoroheje no kongera ingano y'ifumbire ikoreshwa, guverinoma y'u yongera ingano ya nkunganire subsidy, nyuma yaho ibiciro by'ifumbire mahanga byakomeje kwiyongera. Muri uyu mwari 2022-2023 hatanzwe nkunganire ikabakaba miliyari 31 z'amafaranga y'u Rwanda, bingana n'ubwiyongere bwa 93% uhereye mu mwaka wari ushize. Ibyo bikaba byaratewe nyine ku biciro by'ifumbire byazamuka ku isi, kandi akaba nta buryo twari kongera umusaruro w'ubuhinzi tutongereye ifumbire dushyira mu mirimo. Uku kongera kw'ifumbire kandi kwatweretse umusaruro mu gihe twita season A, ni ukuvuga igihe cy'ihinga gitangira mu kwezi kwa 9 kikajya mu kwezi kwa 12, aho twizeye ko umusaruro uzikuba hafi 2 muri iki gihembwe ugereranyije n'igihembwe cya season A cy'umwaka wari ushize. Mu rwego kandi rwo guhangana n'izi ngaruka z'amapfa, abahinzi bafashwe kubona imbuto y'ibihingwa byera vuba nk'ibishyimbo n'imboga, ndetse n'ibyihanganira izuba birimo ibijumba n'imyumbati. Ibyo byatumye hataza ikibazo kibirirwa mu baturage, ubu bakaba bifashe neza. Mu duce tw'igihugu twazahajwe n'amapfa, guverinoma yafasha abahinzi kubona ibikoresho byo kuhira. Mu rwego rwo kugabanya itumizwa ry'ifumbire mvaruganda mu mahanga burenga 12,000. Haguzwe kandi imashini zumisha umusaruro zirenga 40. Hagamijwe kubungabunga ubuziranenge bw'umusaruro woherezwa mu masoko y'imbere mu gihugu no mu mahanga. Hubatswe kandi ububiko bukonjesha ibiribwa n'indabo twita cold rooms, burimo 50 bwubatswe na leta na 27 bwubatswe n'abikorera. Mu rwego rwo kugabanya igihombo ku bahinzi n'aborozi giterwa n'ingaruka z'ihindagurika ry'ikirere n'indwara z'ibyorezo, hashyizweho gahunda y'ubwishingizi mu buhinzi n'ubworozi. Muri iyi gahunda kandi harimo nkunganire ya leta ingana 40%. Iyi gahunda ikomeje kwitabirwa n'aborozi ku buryo bushimishije.
Muri umwaka w'ingengo y'imari inka zishingiwe zisaga 43,500 naho amatungo magufi amaze kwishingirwa asaga 236 ari muri gahunda y'ubwishingizi. Kubijyanye n'ubwishingizi bw'ubuhinzi, hegitari zirenga 31,000 zihinzweho umuceri, ibigori, ibirayi, imiteja n'urusenda ziri mu bwishingizi. Guverinoma yakomeje kandi kwagura ibigega by'ingoboka by'ibinyampeke, ibyo ni twita National Strategic Grain Reserves. Mu gihe twari duhanganye n'icyorezo cya COVID, ibiribwa bikaba byarafashije cyane kubihabwa abaturage bari babuze amikoro mu gihe cyaguma mu rugo. Ibiribwa kandi byifashishwa mu kugoboka abaturage mu gihe habaye amapfa. Inishize mu gihugu hose hamaze kubakwa imihanda ifite uburebure bwa kilometero 933. Muri imihanda harimo yubatswe, yasanwe ndetse n'imigenderano twita feeder road ifasha mu rwego rw'ubuhinzi n'ubworozi. Hari kandi n'indi mishinga y'ibikorwa remezo itandukanye irimo gushyirwa mu bikorwa, biteganyijwe ko nirangira izazana impinduka mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu. Imwe muri umushinga twavuga nk'ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera, kuvugurura stade Amahoro ndetse na stade ya Kigali Nyamirambo, kubaka ingomero z'amashanyarazi harimo Nyabarongo ya 2, Rusizi ya 2 ndetse n'umushinga wo kubyaza umusaruro gaz methane ku kiyaga cya Kivu. Mu rwego rwo guteza imbere urwego rw'ubucuruzi n'inganda, guverinoma ikomeje gahunda yo guteza imbere ishoramari mu nganda no gushyira ibyanya hirya no hino mu gihugu. Iyo gahunda imaze yaratangiye, igikorwa no kugenda tuyitunganya dushyiramo ibikorwa remezo. Kugeza ubu mu gihugu hose hari ibyanya birenga 9 byahariwe inganda. Muri ibyo byanya harimo inganda zigera ku 156 zikora n'izindi 51 zirimo kubakwa. Muri ibi byanya kandi harimo ububiko 53 bukora n'ubundi 17 burimo kubakwa. Hagamijwe gukomeza guteza imbere ubucuruzi bunyuze mu kirere, Guverinoma y'u Rwanda yaguze indege nini itwara imizigo ya cargo ifite ubushobozi bungana na toni 23. Tukaba twongeye gushishikariza abashoramari gukoresha indege aho batwara imitwaro hose. Mu mwaka wa 2016 kandi hashyizweho ikigega cyo guteza imbere ibyoherezwa mu mahanga twise Export Growth Fund. Kikaba gikomeze gufashwa kuba cyagiye gukomeza gufasha abashoramari bashaka kohereza ibintu mu mahanga. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu rwego rw'ubuzima, guverinoma yashyize imbaraga nyinshi muri gahunda yo gukingira abaturarwanda. Mu bidufashamo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kugeza ubu abagera kuri 78% bamaze guhabwa nibura doze 2 z'inkingo za COVID. Tukaba tuboneyeho gushimira abaturarwanda bose uko bitabiriye gahunda y'ikingirwa, kandi tubasaba gukomeza kwitabira gahunda z'ubuzima muri rusange. Hagamijwe gukomeza kurushaho kwegereza serivisi z'ubuzima abanyarwanda bose, guverinoma yakomeje kongera umubare w'ibigo nderabuzima, amavuriro ndetse n'ibitaro. Umubare w'ibitaro bishya dufite mu gihugu nawo ukomeje kwiyongera. Muri byo twavuga ibya Nyarugenge, ibitaro bya Gatunda, muri Nyagatare, ibya Gatonde, ibya Nyabikenke ndetse n'ibitaro byavugurura bya Munini. Kugeza ubu mu gihugu hose dufite ibigo nderabuzima birenga 512 n'amavuriro y'ibanze twita health posts arenga 1200 ndetse n'ibitaro 56. Muri aya mavuriro y'ibanze harimo gahunda yo kongera serivisi hongerwamo serivisi zimwe abaturage batari begerejwe zatangirwa gusa ku bitaro by'akarere. Mu rwego rwo gukomeza kubaka ubushobozi mu rwego rw'ubuvuzi kandi ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye, Guverinoma y'u Rwanda yatangiye kubaka uruganda rukora inkingo zirimo abakozi bo mu mavuriro bashoboye. Guverinoma y'u Rwanda yashyizeho ikigo gishinzwe guteza imbere imyigishirize n'amahugurwa Human Resource for Health. Kikaba kirimo gukora neza, kigenda cyongera umubare w'abaganga n'abandi bakora mu bitaro n'amavuriro mu gihugu. Kugeza ubu hamaze gutangizwa porogaramu z'inyigisho nshya 13 kuva mu mwaka wa 2020. Muri iyi gahunda ya HRH hariho abaganga b'inzobere baza kwigisha mu gihugu ndetse n'abanyeshuri boherezwa hanze y'igihugu kwigirayo ubumenyi buhanitse mu bijyanye n'ubuvuzi. Hubatswe kandi ibigo byihariye by'ubuvuzi n'ubushakashatsi mu buvuzi birimo ikivurirwamo indwara z'umutima ndetse n'ikivurirwamo indwara ya kanseri.
Guverinoma yakomeje gahunda yo gushyigikira no kuvugurura imikorere y'abajyanama b'ubuzima kugira ngo barusheho kuba hafi y'abaturage, ndetse ukaba hari gahunda ihanitse izatuma abajyanama b'ubuzima bongera kwegera abaturage ariko bakongererwa n'ubumenyi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu gusoza ndagira ngo nongere mbashimire umwanya mwampaye kugira ngo mbagezeho bimwe by'ingenzi twagezeho nk'igihugu, cyane cyane mu rugendo rwacu rwo kuzahura ubukungu COVID, kandi nkaba Nyakubahwa Perezida wa Repubulika nongera kubizeza ko imbaraga zirimo nyinshi ubukungu bwacu buzakomeza kuzahuka kandi tubifashijwemo n'Abanyarwanda bose. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Twongere dushimire Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe ku ijambo tugejejeho. FM mode. Na 52. Uyu mubare uri hejuru cyane tugereranije n'ibindi bihugu mu karere. Urugero Tanzania ni abantu 67, muri Kenya ni abantu 92, Uganda ni 229, igihugu cy'u Burundi cyo gifite ubucucike nabo buri hejuru, ariko ahangaha hari n'ibindi bihugu nka Singapore bafite ubucucike buri hejuru cyane burenga 8,000, na Hong Kong bafite ubucucike burenga 7,000, kandi nta kibazo bafite. Impamvu badafite ikibazo ni kubera igenamigambi byiza ribafasha kugira ngo bature neza, bakore n'ibindi byose bikenewe neza. Umubare w'abantu bafite imyaka yo gukora bari hagati y'imyaka 16 n'imyaka 60 meza cyane y'ubukungu, mu gihe abo bantu tubateguye neza tukanabashakira akazi